ari nawe perezida wayo. Reka tumuhe akanya tubwire imvamutima ze uko bimeze kuri Tombogo TV Show. Murakoze cyane, nitwa uri mu benshi Mabure, ndi perezida wa ekipe ya Bwishyura. Muri rusange ni ibyishimo cyane bitashye mu murenge wa Bwishyura, mu murenge w'umujyi, umurenge uyu munsi urimo amahoteli, urimo amasupamaketi, urimo inganda, urimo ibikorwa byinshi bivuga amagambo akigirayo. Uyu munsi rero misiyo yacu yari ugutsinda kandi tubigezeho, ntashidikanya ko nta kipe n'iyi n'imwe yo muri kano karere cyangwa se nta murenge n'umwe uzatujya imbere. Urakoze cyane. Yes, ni ngo Rugabane yabanje kubagora ariko birangiye muri ibitego 4. Icyifuzo cya Bwishyura tuzi ko ari ukujya kuri finali mukamwahura na Rubengera. Intego yanyu niye muri rusange? Intego yacu ni ugutwara igikombe cyo ku rwego rw'igihugu. Rubengera dutekereza ko twayitsinze kera. Urakoze cyane. Gira ubutumwa ugenera Pascal coach wa Rubengera namubonye ahangaha. Gira ubutumwa umugenera. Pascal coach wa Rubengera nagira ngo umubwire ngo hari kera ibintu byarahindutse, uyu munsi yigireyo ahunge, cyane cyane ko yaje no kwirebera uburyo duconga ruhago hano mu murenge wa Bwishyura, umurenge w'insinzi, umurenge w'umujyi, umurenge wa Bwishyura, umurenge w'icyitegererezo. Urakoze cyane. Reka twegere na kapiteni w'ikipe ya Bwishyura, akaba ari n'umukinnyi witwaye neza cyane, nawe tubwire amazina n'uko bimeze. Murakoze, amazina ni Christophe Mugabe, uzwi ku izina rya Pogba mu kibuga. Yes, Pogba, nyuma yo gutsinda umurenge wa Rwanda ibitego 4-0, mufite indi match mu minsi iri imbere hagati yanyu n'umurenge wa Mubuga. Watangariza iki abafana ba Bwishyura? Abafana ba Bwishyura nk'uko basanzwe badushyigikira, bakomeza babikore, natwe icyo badusaba tuzakibaha, tuzagerageza tubatsinde n'andi makipe yose. Intego yacu nk'ikipe ni ugutwara igikombe cyo ku rwego rw'igihugu. Sawa, murakoze cyane. Reka twegere n'abafana, abana bato cyane bafana Bwishyura. Muri tayari? Yes, hano ni kuri Tombogo TV Show, turi kumwe na coach w'umurenge wa Rugabano umaze gutsinda ibitego 4-0, bamwita Murinyo. Reka tubwire nawe uko bimeze. Murakoze cyane. Murakoze cyane nk'uko mwabibonye n'ubundi ikipe ya Bwishyura ndayishimiye ko ntabwo ari ikipe nziza kandi ikomeye, ariko na Rugabano twari twateguye, ubonye yuko twahatanye baturusha amanota nyine. Twabonye igice cya mbere mukanira ikipe ya Bwishyura aho byari igitego 1-0, ariko mu gice cya kabiri ukoze impinduka zigera nko kuri 3 cyangwa 4, ikipe ikona ni gutsinda ibindi bitego 3. Byapfiriye nka coach. Birashoboka ko abakinnyi biraye mu gice cya mbere byagaragara ko bashobora kwishyura, ariko igice cya kabiri biraye nyine bagaragara nabi, bagerageza kubabwira amakosa, ikosa rimwe bakabakosa igitego. Ukurikije uko wabonye mwagerageje gutegura, mukaba mugerageje gukina. Ubushize umwaka ushize Bwishyura batsinze ibitego 11, uyu munsi batsinze 4. Ni ubuhe butumwa cyangwa niyo message waha ubuyobozi bw'umurenge wa Rugabano kugira bategure ubutaha bizagende neza kurushaho? Rero ntabwo ndabanza nshimire by'umwihariko ubuyobozi bw'umurenge wa Rugabano kuko ntacyo bwakoze bwabaga, kuko byaratubabaje. Umwaka washize yenda sinari umutoza w'umurenge wa Rugabano, ariko mu mwaka twagerageje gukora iyo bwabaga kugira ngo nibura ibitego 11, nawe urabyumva byagiye gusenyuka, ariko umunsi wa none ndetse Bwishyura irancitse. Yes, Murinyo aravuga ati Bwishyura irancitse, bivuze ngo agiye gukomeza ategure arebe ko yajya akina imikino ya gicuti, ubutaha nawe uzihorera. Rwose umwaka utaha ibitego. Murakoze cyane Murinyo. Murakoze cyane. Ubusa bwa Rugabano, umukino wari umeze neza cyane, ibi ni ibyishimo by'abafana. Ubazi uko bimeze? Ubazi uko bimeze? Bwishyura! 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 Reka n'abatugura uko babyumva bimeze. Bwishyura! Cyane cyane cyane. Urakoze cyane.